Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvandi mwe arabaza ku muntu ugwa mu cyaha akacyicuza akongera akakigwamo akongera akacyicuza akongera akakigwamo agakomeza akacyicuza. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Nta gushidikanya ko icyaha ari kibi, icyaha ari cyo mwaka koko, icyaha gitera ibigeragezo kigatera ibibazo kandi kikabuza amahwemo kuri wa wundi umugandukira Imana. Yewe nutagandukira Imana amahwemo arayabura n'ibibazo bikamugeraho, ariko ntamenye impamvu n'intandaro y'ibibazo bye. Naho wa wundi umenya ko yaguye mu cyaha, icya mbere abasabwa ni ukwihutira kwicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nk'uko umuvandimwe yabajije mu kibazo ko habaho kwicuza, ariko kwicuza nyuma y'igihe umuntu akazongera kugwa mu cyaha, ibyo ngibyo iyo niyo kamere ya muntu, niyo ngiyo niyo miterere y'umuntu. Aha hadithi ikomeye cyane muri hadithi za Abi Huraira, Imana imwishimire, muri Bukhari na Muslim, avuga ko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala muri hadithi al-Qudusi cyangwa se mu mvugo ivuga ku by'Imana, aho umugaragu agwa mu cyaha hanyuma akagana Imana akayicuzaho, Imana ikavuga iti umugaragu wanjye yamenye ko afite Imana ibabarira ibyaha kandi kanabihanira. Yamenye ko afite Imana ibabarira icyaha kandi kanagihanira, hanyuma yicujije ku Mana, Imana ikavuga iti ghafartu lahu, ndamubabariye. Hanyuma umugaragu akagenda akamara igihe, hadithi iravuga ngo fayamkuthu ma sha'a, akamara igihe runaka, yarangiza kongera akagwa mu cyaha, yarangiza kongera akagira agahinda, akongera agacika intege, akongera akisuzugura, akagaruka n'imbere y'Imana asuzuguritse kandi aciye bugufi asaba imbabazi. Imana ikongera ikavuga iti mugaragu wanjye yamenye ko afite Imana ibabarira ibyaha kandi kanabihanira, hanyuma yicujije Imana ikongera ikamubabarira. Umugaragu akongera akamara ikindi gihe, akongera akagwa mu kindi cyaha, hanyuma akongera agaruka none imbere y'Imana. Muri iyo hadithi ku nshuro ya gatatu, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam igaragaza ko nyagasani yongera akavuga ati umugaragu wanjye yamenye ko afite Imana ibabarira icyaha kandi kanagihanira, umugaragu wanjye ndamubabariye, no mu gihe cyose akizi neza ko afite Imana ihanira icyaha kandi kakibabarira, azakora ibyo ashaka anabyicuze, azakora ibyo ashaka. Hanyuma angaha Nawawi rahimahullah n'abandi bamenye bakagaragaza ko ni azakora ibyo ashaka, igihe cyose azicuza Imana izamubabarira kandi izamwakira. Angaha ntago ari hadithi yemerera abantu guhora biziringa mu byaha banakora tauba, ariko tauba nyatauba yujuje ibimabwiriza n'ibisabwa, iyo ni ya tauba ukoze icyaha umuntu cyandira amenya ko ari icyaha yakoze. Kubera ko utaramenya ko ari icyaha, angaha ntushobora no kwicuza. Ni nayo mpamvu bid'a ari mbi kurusha icyaha, kubera ko uyikoze akora icyaha agakeka ko yakoze igikorwa cyiza. Ariko igihe cyose wamenye icyaha, iyo ni intambwe ya mbere uwiteye. Hanyuma kabiri ukababazwa n'icyaha, ukanumva ko usuzuguritse kandi uri nuwo hasi cyane kuba waguye mu cyaha, ukumva ko kandi usebye kubwo kugwa muri icyo cyaha. Iyo ubabajwe n'icyaha, iyo ni intambwe ya kabiri. Intambwe ya gatatu ni ugufata umwanzuro wo kumva ko icyo cyaha utazongera kugisubira kandi utazongera no kukijyamo. Ibyo ngibyo ni yindi ntambwe uba uteye. Hanyuma nanone warangiza ugasabira Imana imbabazi cy'icyaha, ugasaba Imana imbabazi kuri cy'icyaha waguyemo na rya kosa waguyemo. Ahangaha uba uteye indi ntambwe ikomeye cyane. Iyo hari icyo wahuguje usabwa kugisubiza abo wagihuguje, haba ntacyo uhuguje ugatakambira Imana ukayegera ukayisaba imbabazi kandi ukayinginga ubikuye ku mutima uri umunyakuri. Imana ntago ibeshywa, nta nubwo uko tujijishanya hagati yacu ubwacu ku bwacu, ariko tujijisha Imana kuko yo ireba ibiri mu mitima yacu kandi izi n'ibiri mu bituza byacu. Niyo utaye igihe urimo ujijisha usaba Imana imbabazi uyicunga ku jisho nk'aho ari mugenzi wawe. Ahangaha icyo gihe uri mu cyaha, nanone uba ugomba kubanza ukavugana n'umutima wawe, ukamagana shitani, ukamagana iryo rari, hanyuma warangiza ukegera Imana wumva koko igituza cyawe cyagutse kandi cyagukiye ukwicuza ku Mana. Ibyo ngibyo bibayeho n'amabwiriza yuzuye, ahangaho kongera kugwa mu cyaha, ibyo ni ikigeragezo gisanzwe ushobora kugwamo. Ibyo ngibyo niko bigomba kugenda, kandi ugomba guhora wumva ko ufite Imana, ugomba no kwicuza, kandi utagomba no kuraza kwicuza cyangwa se ngo uraze umugambi wo gukora icyaha. Mu byaha bikomeye harimo n'umuntu kurarana umugambi w'icyaha, cyangwa se kuba afite icyo twakita ngo ni nka gahunda y'icyaha, byari nibyo twita ngo na appointment, umuntu akaba yicaye ariko afite gahunda yo kuzajya gusambana cyangwa kuzajya kwiba cyangwa kuzajya
gucudika n'umugore utamwemerewe cyangwa n'umugabo utamwemerewe, umuntu akicara afite isezerano ry'icyaha azakora ku munsi runaka nk'aho uwo munsi ariwe uzawigezaho. Umuyisilamu mwiza n'umugaragu w'Imana atungurwa n'icyaha ariko ntago agitegurira ngo agisasire agikorere inyigo, hanyuma narangiza kigendere n'igihe, hanyuma yicara ategereje cya gihe arimo arya inema z'Imana kandi agaragurika mu byiza by'Imana anategereje kwigomeka ku Mana. Iyo kimutunguye icyaha ni umuntu uri wese ni umunyacyaha. N'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi za Tirmidhi iravuga iti: kullukum khata, mwese muri abanyabyaha, wa khayrul khata'ina at-tawwabuna, ariko abeza muri abanyabyaha ni babandi bicuza. Iyi hadithi ni hadithi ikomeye itarakuyemo n'intumwa y'Imana, itarakuyemo n'uware wese mu bo tubona ko ari abagaragu b'Imana beza. Bose ni abanyabyaha, twese turi abanyabyaha, ariko umwiza ni wa wundi ugaruka ku Mana yihuse kandi akicuza. Hanyuma inama nagira umuvandimwe nk'uwo ugwa mu cyaha akongera akagisubiramo, icyaha no kukigwamo bifite impamvu, bigira n'intandaro, bigira n'inzira. Iyo wicujije ku Mana ni ngombwa ko ufunga izo nzira zose zanyuzemo icyaha cyangwa se zinyuramo icyaha, kubera ko kugwa mu cyaha ukongera ukagisubira nuko hari impamvu iba yongeye kwigarukamo imeze nka ya yindi yatumye ugwa mu cyaha. Niba ari inshuti mbi ubana nayo ikugwisha mu cyaha, mu bya mbere uba ugomba guhanagura, nayo uba ugomba kwihanagura, kwikura ukayihanagura mu mutwe, ukayihanagura mu buzima, ukayihanagura muri telefone, ukayihanagura mu biganiro, ukayihanagura mu nama, ukayikuraho ibya bindi byose byatumaga ikwegera cyangwa se kuba hafi kugira ngo mugwe muri icyo cyaha. Icyo ni icya mbere. Nicyo kugikora nabyo ni ibada, ni no kugandukira Imana no gushimisha Imana, n'Imana irabiguhembera kandi ikaguha n'ingurane n'inshuti nziza kandi zikwegereza Imana kurushaho. Niyo mpamvu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal'ashi, kandi unihanganishe roho yawe yo wihangane wumve ko ugomba kubana na babandi bagandukira nyagasani wabo amanywa n'ijoro, ukumva ko ugomba kubihagararaho. Aya nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala arimo ayisoza aravuga ngo: wala tutu man aghfalna qalbahu an dhikrina, uramenye kandi ntuzumvire cyangwa se ngo ube hafi cyangwa se wiyoroshye kuri babandi bo barindagiye mu kwibuka Imana. Man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta, hanyuma barangiza bagakurikira amarangamutima yabo, ibyabo bigahinduka insobe. Abo ngabo ugomba kubirinda ukajya kure yabo, utitaye kukahinda bari bugire, utitaye ku bibazo bari bwibaze, utitaye kuko isi iri bukubone n'uko abantu bari bukubone, utitaye no ku ngaruka izo arizo zose wumva ko wahura nazo mu kwicuza ku Mana. Inama ya kabiri: uramenye ntuzatinye ingaruka mbi wahura nazo waguye mu cyaha, nako wicujije mu cyaha. Ingaruka iyo ariyo yose wahura nayo wicujije mu cyaha, iyo ngiyo nirushaho kuzamura mu minzani y'ibyiza, ikarushaho no kugira mugaragu mwiza, kandi ikarushaho no gushimangira ukwicuza kwawe, kandi na nyagasani akarushaho kukwishimira kubera ko wemeye byose kugira ngo ube umugaragu mwiza w'Imana. Inama ya gatatu: inama ya gatatu ni iyo gukomeza guhozaho idua no gukomeza gusubiramo ukwicuza kwawe, kuko kirazira ko wicuza icyaha ngo hanyuma wicara uvuga uti: alhamdulillah, ubwo mvuye ku butaka butagatifu, alhamdulillah, ubwo naraye ijoro, alhamdulillah, ubwo nasibye n'ubwo nagize gute Imana yambabariye, hanyuma wicare wirare, hanyuma utangire no koroshya ya migozi cyangwa se za mpamvu zatumye ugwa mu cyaha. Guhozaho kwicuza no gukomeza kumva ko Imana itakubabariye, kandi kuko ntabwo ubizi ko yakubabariye, ugakomeza kumva ko ufite igihunga cyo kuba Imana ishobora kuba itarakubabariye, buruko wibutse cya cyaha ukagira agahinda, na buruko wumvishe ufite agahinda ukabishimira Imana. Ibyo nibyo ugomba guhozaho kugira ngo urusheho kuba uwicuza ku Mana neza ukuri ko kwicuza, hanyuma nanone ugakomeza noneho kwiyegereza ibikorwa byiza by'umwihariko ibisimbura cya cyaha. Kwegereza ibikorwa byiza by'umwihariko bisimbura cya cyaha. Niba urugero icyaha cyawe cyari kiri mu busambanyi, ukarongora ukaba hafi y'umufasha wawe ukamuba hafi, icyo gihe nyagasani arakorohereza. Niba icyaha cyawe cyari gishingiye kunywa inzoga n'urugero, icyo gihe ukagira ibinyobwa bindi byiza, amaji meza n'amazi meza n'ibindi bitandukanye, unywa mu mwanya, unywa buruko ufite inyota. Niba icyaha cyawe cyari gishingiye urugero ku kwikinisha, ukagira impamvu nziza. Niba aho wari uri hatumaga wikinisha cyangwa se kwiherera cyangwa se gutinda muri dushe n'ibindi nk'ibyo ngibyo n'ibindi mu byaha, buri byaha byose bigira impamvu zabyo, izo mpamvu yumeje kuzicika ukagandukira Imana, ugahozaho tauba, ukagira inshuti nziza, Imana iragufasha. Wallahu a'lam.